Wow. Nkitangira umushinga w'ubworozi bw'inzuki, nabwira ko ndimo gukora ubuvumvu bukurura ubukerarugendo. Aho abantu bazajya biga ubworozi bw'inzuki ndetse bakatembera igihugu cyose bagamije kwitoza uko inzuki zibayeho, yahe mahirwe yaba mu bworozi bw'inzuki, nize opportunities. Aha rero mumbona ni ahantu bita ku kirenge cya Ruganzu, aho ku bufatanye n'akarere ka Rulindo turimo kubaka uruvumvu rumwe ruzajya rutoza abakerarugendo baba mu gihugu cyangwa hanze yacyo. Yes, niyo mpamvu rero uyu munsi wa none ndimo kukurarika kugira ngo nawe uze ube umuvumvu ukora ubworozi bw'inzuki, ndetse yewe ufashe igihugu kugira umwimerere w'ubworozi bw'inzuki, duhinge tweze kubera ko inzuki zadufasha kubangura ibihingwa byacu, ndetse tukarushaho kugira umwimerere abazungu baturutse mu bindi bihugu ndetse n'abanyarwanda baza baje kureba kugira ngo ubuzima bwiza busigasirwe.